umva radiyo isoko wumva itandukaniro. You are listening radio Isoko. Umva radiyo isoko wumva itandukaniro. From USA to China, we are Isoko Radio. Okay, abantu mwese muteze amatwi nababwiye nkababwiye ko cyangwa se nkabambabaza nimba mukomeje kugira ibihe byiza cyane. Twari dufite rero cyangwa se twari twababwiye ko tubafitiye ikiganiro no mutumirwa hano muri studio za radio Isoko. Uyu mutumirwa rero akaba yamaze kugera hano muri studio, ariko mbere na mbere ntago ndi ngene hano muri studio kandi za radio Isoko, ndi kumwe n'umunyamakuru wa radio Isoko ubarizwa hariya muri Edmonton, akaba yitwa Claire Uwanyirigira. Claire Uwanyirigira, amakuru yawe aho ngaho mumeze mute? Amakuru ni meza murenzi, aha ngaha tumeze neza, ni ibisanzwe nyine byo muri aya mezi. Mu bisanzwe twebwe uyu munsi ngira ngo twahuye n'ibizazane ku buryo n'umuriro wari wabaye ikibazo. Ese mwebwe ubukonje aho ngaho bite? Nta snow bimeze bite? Yewe ukurikije ukuntu twabaga dukonje mu kwezi kwa mbere kugeza uyu munsi ubu tuvugana ntabwo dufite ubukonje nk'ubwo twari dusiganye. Umuntu yavuga ko twagiye muri Samada. Okay, turaje tuboherereze, murabizi ko bitangiriye hano bizamuka. Okay, rero kire abantu benshi bari bategereje kino kiganiro, bari bategereje ko turi buze kuza kuganira n'umutumirwa wacu dufite muri studio. Umutumirwa dufite rero nkuko mwagiye mubibona ku mbuga nkoranyambaga, akaba yitwa Iradukunda Liliane. Uyu nguyu akaba ari umumama w'abana batatu, akaba abarizwa no muri Canada, rero muri Montreal. Akaba yaratangije igikorwa twavuga ko ari igikorwa cy'umutima nkuko twabyita. Claire uri no mama, reka nguhe ikaze nawe umutwakirire. Urakoze cyane murenzi, ngira ngo nkuko wari ubivuze twari tumutegereje, ndetse n'abadutega amatwi nabo bari bategereje kumwumva. Ndagira ngo umutumirwa wacu noneho uyu ni umwanya mwiza wo gusuhuza abateze amatwi Radio Isoko. Yego, murakoze cyane kuba mwatwakiriye uyu munsi, mukaba mwaragize umutima namwe mwiza wo kudutumira. Ndabasuhuje mwese, murenzi namwe Claire, n'abariho barumva Radio Isoko, mwese muraho cyane. Turaho, tumeze neza, kandi turumva ko nawe umeze neza ubwo wakiriye cyangwa se wemeye kwitabira ubutumire bwacu. Noneho nkuko mugenzi wanjye yaratangiye abivuga, hari igikorwa watangije, ni initiative nziza. Ese noneho turagira ngo tubwire mu magambo makeya icyo gikorwa, igitekerezo cyaturutse he, byaje bite? Yego, murakoze cyane. Nkuko yabibabwiye murenzi, reka ntangire mbibwira. Amazina yanjye ni Iradukunda Liliane, nkaba ndi umubyeyi, ndi umumama, ndubatse, ntuye hano Montreal. Ntamaze imyaka itari mike, ntamaze imyaka 23. Hanyuma nkaba nkora akazi kerekeranye no kwa muganga, ndi umuganga, ndavura. Mbimazemwo imyaka itari mike, imyaka 16 uyu mwaka. Hanyuma uko iki gitekerezo cyaje, murabizi abanyarwanda ko dutuye hano muri diaspora, nubwo tuba turi kure y'u Rwanda, ariko burya u Rwanda rutubamwo, turarugendana, tuba dukurikira amakuru yo mu Rwanda. Buri muntu aba yibaza, ngira ngo ese nanjye nakora iki, nakontribua iki kugira ngo u Rwanda rukomeze rutere imbere, rukomeze rugende neza. Hanyuma ubu byaroroshye rero kubera imbuga nyinshi zo kuri internet. Hari umunsi umwe rero mu mwaka w'igihumbi 2015 muri 2015 nigeze kubona
ubu asigaye ari senateur. Hari umusenateur Emmanuel Havugimana yigeze kwandika avuga ko arihira abantu bo mu mudugudu we mituweli. yarihiraga abantu, ndibaza icyo gihe yari yanditse ko yarihiye abantu 30 kandi afite icyifuzo cyo kuzarihira abandi barenga. Mbonye yari yabyanditse kuri Facebook. ndavuga nti tiens, niba umuntu umwe ku giti cye ashobora kugira igikorwa nk'iki, mbese noneho ngira amatsiko mubaza uko mituweli imwe igura. nsanga ni ibintu byoroshye cyane. noneho ntangira kubitekereza muri ubwo buryo bwo kwibaza, ariko noneho nk'umuntu ukora kwa muganga, nk'umuntu utuye ino igihe yumva akamaro ko kugira ubwishinganizi bwa mituweli bwo kwivuza, ndibaza ariko natwe hari icyo twakora. nuko icyo gihe nari ndi muri groupe n'ubu ndacyayirimo yitwa generation, agaciro generation. noneho mbabwira igitekerezo nagize, bacyakira neza. irimo abantu benshi bari mu Rwanda no mu bindi bihugu, bacyakira neza, bacyakiriye neza. ndavuga ariko numva noneho nkigize umutwaro wanjye, numva nkigize mbishyizemo ishyaka ryinshi ryo kugira ngo igikorwa gitangire, ariko noneho ntigitangire ngo birangirire aho, tuzakomeze tubikore. muri make nuko navuga igitekerezo cyaje. Okay. ngira ngo Claire rero urumva ko icyo gitekerezo ukuntu cyaje, ndumva ari igitekerezo cyiza cyane rwose. ni byiza umuntu yumvise iyo initiative mwagize mukagira umutima wo gutabara. ni ibintu byo kwishimira, ni ibintu umuntu akwiye koko gukangurira n'abandi bose bakabimenya. noneho rero by'umwihariko se iki gitekerezo mwagitangiye ryari, kimaze gukorwa inshuro zingahe, nabyo mwakomeza mutubwira. murakoze cyane. nanone iki gitekerezo cyatangiye mu mwaka nk'uko nabibabwiye wa 2000. ubwo icyo gihe mbonye iyo message hari nko mu kwezi k'umunani kw'icyenda, kuri iyo uko cyatangiye nyine. uwo musenateur uyu munsi acyandika kuri Facebook hari mu kwezi k'umunani kw'icyenda. noneho igitekerezo kirakura nkigira icyanjye, ndabanza ndacyiyumvisha, nkibwiye abandi baracyemera. ndavuga noneho kerekana noneho tugitangira mu kwezi kwa 12 w'uwo mwaka nyine w'ibihumbi 2015. kuva uwo mwaka rero ntabwo twigeze duhagarika kugeza n'ubu ngubu. icyo gihe muri 2015 twarabitangiye, tujya mu karere k'inyamasheke. ahantu hambere twagiye Nyamasheke. ubwa mbere twishyuriye mituweli abantu 500 mu Nyamasheke. ubwo rero kuva uwo mwaka muri 2015 ntabwo twongeye guhagarara. buri mwaka cyabaye igikorwa nakwita ngarukamwaka mu by'ukuri. tukiri aho ngaho, ndagira ngo noneho mutubwire, ese muhitamo gute aho muhera cyangwa aho muri buye? yego, oya, ntabwo ari twebwe twenyine tubihitamo. kugira ngo igikorwa gikorwe neza kandi kigire umurongo mwiza. urumva ikintu kindi nababwira, nubwo ari byo nagize initiative yo gutangiza iki gikorwa cya mutuelle de santé, ntabwo mbikora jyenyine. hari abantu benshi dufatanya bakontribuwa kugira ngo tugere, urumva, ku mubare munini ungana gutyo. bari mu bihugu bitandukanye, muri Canada, muri Amerika, mu Bubiligi, mu Bwongereza, mu Rwanda, muri Italy. urumva hari abanyarwanda benshi bumvise iyo initiative, bumva ni initiative nziza. noneho dushyira hamwe, noneho tukajya tubwira n'abandi kugira ngo tubashe kugira ubushobozi bufatika. iyo rero tumaze kwegeranya ayo mafaranga,
icyo nkora ndagenda nkajya muri minisiteri y'igihugu minaloc nkagenda nkegera minaloc nkababwira nti twifuzaga kugira icyo dufasha none mwatubwira buri gihe icyo nsaba cyane iyo minaloc ni ukumbwira akarere kabaye akanyuma mu bwishingizi bwa mituweli noneho bakatwereka chat sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda y'akarere kabaye akanyuma icyo gihe bwa mbere tugenda Nyamasheke niyo yari yabaye iya nyuma muri 2015 noneho tujya Nyamasheke ariko ubwo kugira ngo neza nsobanure nsubize ikibazo mwambajije nca mu nzego za minaloc akaba ariyo itwohereza mu karere kabaye akanyuma ikadukonekitinga na meya w'ako karere noneho akaba aribwo tuza muri ako karere ubwo urumva ko iyo bamaze kuturebera bakatubwira akarere kabaye akanyuma bakadukonekitinga na meya w'ako karere noneho twebwe tumwereka ubushobozi dufite uko bungana amafaranga dufite uko angana mituweli ishobora kwishyura hanyuma we akurikije imibare baba bafite n'abantu babona hari ababikeneye cyane akaba aribo bahitamo ari bande bazabona izo mituweli twebwe ntaho duhurira n'abantu bari bubone izo mituweli rwose ikindi kintu numvaga nifuza kongeraho umwaka wa mbere n'uwa kabiri ndetse kugeza mu 2017 kuva mu 2017 noneho twaravuze duti ubwo twishyurira abantu mituweli uwakora ikirenzeho turavuga duti aho kugira ngo uhe umuntu isi ese ntiwamwereka uko yaroba nawe akazigerera kure noneho twaraboroje abo duhaye mituweli tugahita tubaha n'amatungo magufi ku buryo tuvuga duti uyu muntu duhaye mituweli uyu mwaka tukaba tumuhaye n'itungo rigufi turifuza turibwira ko umwaka utaha azaba atakiri muri rwa rwego rw'uwo ashaka ko bishyurirwa mituweli ahubwo icyo gihe tuzafata n'abandi bityo tukagenda tusaranganya gutyo ni uko nguko tubigenza ngira ngo cyane cyane bino bikorwa byo kurihira abaturage usanga niyo wafata akarere kamwe nk'uko mwari mumaze kubitubwira nk'uko mwabigenje niyo wafata akarere kamwe nk'uko nanone mwari mumaze kubivuga usanga ari agatonyanga mu nyanja usanga hari abantu benshi cyane bakeneye cyangwa se banamerita kuba bari muri icyo gikorwa cyanyu nk'uko mwatubwiye yuko atari namwe mugira uruhare mu gutoranya abantu ese ababatoranya bo ntimwabamo cyangwa se mwarakoze iperereza kugira ngo mukurikirane buriya niyo umuntu atanga ubufasha arakurikirana ese ntabwo mu byo mwakurikiranye ntabwo mubona ko hari abandi benshi bakeneye ubwo bufasha kandi butabageraho ibyo ntabwo mugize mukurikirana murakoze birakomeye kuvuga ngo twakurikirana kuzageza ugeze mu karere ukazareba mu karere ni bande bari bakeneye kurenza abandi ni bande ibyo birakomeye ariko icyo dukora nyuma y'umwaka dusaba ko akarere kaduha imibare kugira ngo turebe niba hari icyo byatanze ese ba bantu tworoje umwaka iyo urangiye kuzageza undi mwaka byatanze iki ese abo aka karere niba ariko twahaye mituweli ubu twari tugeze kuri mituweli 3,000 hari ikintu kigaragara cyakozwe cyafashije igishimishije sinzi ko mureba nahoze ndeba uyu munsi ku urukuta rwa RSSB kuri Twitter urasanga ubwishingizi bwa mituweli bugeze ahantu hashimishije pe uyu munsi abantu 85 iyo barebye basanga bose bafite mituweli de sante ibyo ubigereranyije n'igihe cya 2015
aho nko muri utwo turere twa Nyamasheke babaga ari abantu 60% bafite mituweli, cyangwa se za Rutsiro babaga ari abantu 58-60, ubona ko birashimishije, hari ikintu kiyongera. Yego nibyo ni agatonyanga mu nyanja, ariko ndatekereza ko buri muntu wese, nibaza ko n'ibi biganiro ari cyo cyiza kiba gikwiriye kuvamwo, nuko buri muntu wese aho ari yavuga ati se jyewe nkora iki kugira ngo nzamure iyi contribution, uruhare rwanjye ni uruhe kugira ngo nanjye mbe hari icyo nazamura, kugira ngo ubwishingizi niba bwa mutuelle de santé niba uyu munsi buri kuri 85, twishize hamwe nk'abadiaspora ntacyo twakora kugira ngo tubuzamure, wenda umwaka utaha buzabe bugeze kuri 90%. Mu minsi ishize mwarabibonye, leta yasohoye noneho itangazo rivuga ko n'abantu bafite mutuelle de santé nabo bagiye kujya bavurwa, bagiye kujya bafashwa muri ibi bihe bya covid. Urumva ni ikintu cyiza cyane, ni ikintu watekereza ukavuga uti noneho reka ngire ishyaka ryo kuvuga ngo n'uriya atari afite mituweli ayibone, kugira ngo ejo n'aba afashwe na covid nawe ashobore kubona ubutabazi. Urakoze cyane Liliane kuri ibyo bisobanuro uduhaye. Hanyuma noneho umuntu ashobora kwibaza dushingiye ko nko kuri ibi turimo dukora, abantu benshi bari bubyumve, cyangwa se abajya ku mbuga nkoranyambaga babasha kubona wenda ibikorwa mukora. Noneho umuntu ashobora, ikibazo ngewe ndimo nibaza ndi kuvuga, wenda tuvuge ko umuntu uyu munsi aduteze amatwi yarataritabira iyi initiative yo kugira ngo agire uwafasha. Uri bugira icyemezo, uri bufata umwanzuro wo kuvuga ngo nanjye nagira icyo marira abandi bakeneye ubufasha, ese uwo nguwo yanyura mu zihe nzira kugira ngo abashe kubashyikiriza ubwo bufasha? Murakoze cyane. Aho rero turacyariho turubaka uburyo bwagutse buzaba bushobora kugera ku isi yose. Uyu munsi turacyakoresha uburyo dufite abantu clé, abantu baducaho, ushobora sinzi kuri site yanyu dushobora kuza koherezaho email abantu bakunda gucishaho ubufasha. Mu Bubiligi muri kote y'Uburayi hari undi muvandimwe nawe abantu bakunda gucaho, ariko ubu icyo nababwira nuko hari email abantu bacishaho ubufasha, hari un compte mu Rwanda abantu bashobora gucishaho ubufasha, ariko icyo nababwira mbizeza ni uko imyaka itaha turashaka uburyo bwagutse bwo kugira ngo igikorwa kizabe hazabe comme une genre de fondation pour la diaspora yo kugira ngo igicamwo ubwo bufasha dufatanyije. Ni ibitekerezo biriho biragenda biga mu Faransa. J'étais un peu timide kugira ngo nshobore kujya hanze mbivuge, numvaga ari ikintu n'isi cyanjye, ariko uko imyaka igenda abantu benshi bagenda bumva ko nabo bashobora kugira icyo bafasha, tugenda tugira ibitekerezo bigenda byaguka, bishobora no kuba byakora ibintu binini. Nk'uko mbabwira, twatangiye ari uguha abantu mituweli, noneho tugeze aho dutekereza ko dushobora kuba twanaboroza kugira ngo nabo bashobore kuzishyurira indi myaka itaha. Urumva ko ari ibintu bigenda byaguka, ni igitekerezo kiriho kirakura kigenda kiba kinini, kugira ngo tuzashobore gukora ibikorwa birenze kuba twakora umurenge umwe, wenda dushobora no kuba twakora intara yose, hari ikintu gifatika twakora. Ni igikorwa kiriho kirakura, turiho turagura uburyo bwo kugira ngo abantu bashobore kutugeraho, ariko ndabaha email mushobora kuba mwashira kuri website na contact kugira ngo abantu bashobore kuza dukontakta abashobora kwifuza kugira icyo bashaka gufasha pour leur contribution. Murakoze. Nongeye nibutse abantu bose bari kudutega amatwi, cyangwa se abantu mwese mudukurikiranye, iyi ngiyi muri kumva ni Radio Isoko, ivugira kuri TuneIn Radio app,
cyangwa se ukajya kuri internet kuri www.radioisoko.com cyangwa se www.radioisoko.com. Ushobora kutwumva muri studio rero za Radio Isoko. Uyu munsi twabatumiye umumama uko yamaze kutwibwira, akaba yitwa Liliane Iradukunda, akaba ari umumama watangiye cyangwa se wakoze initiative yo kuvuga ati mitiweli ku bantu bose batabona ubushobozi bwo kuyigurira, reka natwe tugira icyo twabafasha. Uyu mama rero ko twabibabwiye akaba aherereye muri Canada ahantu hitwa Montreal. Abantu bose mufunguye radio muri kutwumva nonaha naho twari tugeze. Mwatubwiye ko igitekerezo cyatangiye muri 2015. Icyo gihe mwatangiye buri muntu wese yatanga amafaranga angahe? Ese ubu ngubu nk'umuntu ushaka gufasha wenda twavuga ko cyangwa se gufatanya namwe mutangira wenda ku mafaranga angahe? Mushaka kuvuga muti wenda kugira ngo dufatanye na buri muntu wenda yakwishyurira umuntu umwe cyangwa abantu 5, mwebwe mutangirira kuri angahe ku muntu ushaka kubafasha? Murakoze cyane. Gutanga no gufasha nta giciro mu by'ukuri umuntu abwira undi, ariko turamenyesha gusa, tubwira abantu uko mituelle de santé mu Rwanda umuntu umwe ni 3,000 by'amafaranga y'amanyarwanda. Iyo tuyagereranyije mu madolari y'amakanada tuvuga ko ari nk'amadolari 4. Ubwo rero njya nsetsa abantu nkabwira abantu, ariko utekereze kuba wakwiyima kafe imwe cyangwa 2 ukaba ushobora kwishyurira umuntu izamumaza umwaka wose. Ibyo 3,000 iyo mituelle ni umwaka wose, ntabwo ari ukwezi kumwe, ni umwaka wose. Ubwo rero iyo ndiho ndabwira abantu ndamubwira nti mituelle y'umuntu umwe igura amadolari 4 angana n'3,000 by'amanyarwanda. Hanyuma en moyenne, en général, famille z'abanyarwanda, famille imwe mvuga ku bantu 5, papa mama bakaba bafite nk'abana 3, niyo nakwita moyenne ya famille. Bitanga igitekerezo, bitanga une image, ukavuga uti jewe niba uyu mwaka ashaka kwishyurira mituelle ndishyurira se abantu bangahe, cyangwa se ndishyurira imiryango ingahe. Ubwo umuryango umwe urumva ko ari amadolari 20. Hanyuma yaba ari umuntu umwe akaba ari amadolari 4 mu madolari y'amakanada, niko tubibara. Ubu no kuvuga amadolari 20 umuryango ushobora kwivuza. Harya mituweli ubundi ni buri mwaka cyangwa igihembwe runaka ishirira inatangirira? Mituweli mu bisanzwe itangira kuva mu kwezi kwa 6 kuzageza mu kwa 7 k'umwaka utaha. Donc mituelle de santé imara umwaka, coverage ya mituelle ni umwaka. Ubwo rero urumva ko uwo muntu yishyuriye umuryango amadolari 20 aba ari umwaka wose. Dukomeza mu kiganiro cyacu tunabashimira cyane kuri ibyo bisobanuro murimo muduha. Mwatubwiye yuko iyo mugiye guhitamo abagenerwabikorwa mwifashisha cyangwa se mwisunga inzego za leta bafite mu nshingano zabo, cyane muri ministeri ya Minaloc. Yego. Hanyuma noneho umuntu ashobora kwibaza, kugeza ubu ngubu ni ibintu mwatangiye mu mwaka wa 2015, umwaka wa 2015. Ni ukuvuga ngo ni initiative imaze imyaka 5. Hanyuma ariko ikintu nshaka kuvuga, niba ari igitekerezo, niba ari ikibazo, uraza kucyumva. Ikintu nshaka ko tuvugaho noneho ubu ngubu, turabizi neza, dufashe nk'urugero hano muri Canada hari amakominote cyangwa se za RCA ni nyinshi. Ese nk'uko mwafashe mukegera inzego z'ubuyobozi mu Rwanda kugira mubone abagenerwabikorwa, mwaba mwarafashe
n'iyo inisiyative yo kugira ngo mwegere wenda ubuyobozi bwa RCA mukorane kugira ngo babashe kubafasha kumenyekanisha iyo inisiyative mwatangije kugira ngo inkunga irusheho kwiyongera? Yego murakoze. Yego twarabikoze kandi ni ukuri ntacyo nshinja RCA cyangwa se hano Montreal. Baba babizi, baradufasha kumenyekanisha iki gikorwa mu buryo bwo kuba bamenyekanisha bati igikorwa buri mwaka iyo ntangiye kwibutsa abantu icyagihe kirageze, RCA iradufasha. N'ubu ngubu iki kiganiro mumaze kudutumira tukemeranya ko tuzagira umwanya nk'uyu, barabimenyeshejwe nabo babicisha ku zindi platforms zitandukanye kugira ngo abantu babyumve babibone. Yego RCA diaspora rwandaise ya hano Montreal kabisa iramfasha cyane mu kumenyekanisha iki gikorwa. Navugaga ama RCA muri rusange ya Montreal, ndumva ko iyo irabimenya, ariko se izindi zisigaye Edmonton, Ottawa, uko tuzifite zigiye zitandukanye, mwaba mwaragize wenda icyo gitekerezo cyo kugira ngo nabo mwe mubifite wenda muri gahunda kugira ngo nabo babashe kubafasha gusensibiliza? Oya, ntabwo twari tutaragera ku rwego rwo kubishira kuri RCA Canada yose kugira ngo idufashe kuzamura cyangwa muri sensibilisation, ariko ubwo nabyo tuzabigeraho. Murakoze. Nanone wenda umuntu ashobora kumva kino gikorwa mwatangije ari nko mu Rwanda cyangwa se mu kindi gihugu kitari Canada, akavuga ati wenda uwo ni umushinga watangijwe n'abantu batuye muri Canada, ariko natwe dukeneye kwifata. Umuntu uri hanze ya Canada cyangwa se nk'umuntu wundi uri mu Rwanda akavuga ati nshaka kwifatanya namwe, we yabigenza gute? Yanyura mu zihe nzira? Ubu rero uburyo bwaroroshe cyane, itumanaho ryaroroshe cyane. Nk'uko nababwiye, hari team iri muri Europe, umuntu wo muri Europe ashatse kwifatanya natwe twamudirectinga ku bantu bari muri Europe. Uri mu Rwanda, hari n'abandi bo mu Rwanda nabo dufatanya nabo ku bari mu Rwanda, ariko ducentralize iki gikorwa, hagire connection imwe, abantu mu bihugu byose bazajya bacaho, ariko ari hano muri Amerique du Nord, muri Europe no mu Rwanda hari amatimu dukorana bashobora kubafasha en attendant yuko tugera kuri iyo objectif yo kugira tubigire centrale. Hanyuma Liliane, tukigufite kuri mikoro za Radio Isoko, ndagira ngo noneho nk'uko turimo tuganira kuri iyi inisiyative mwatangije, ndagira ngo mutubwire kuri ese iyo inkunga imaze gukusanywa, mumaze kubona icyo muzafashisha abantu, muracyohereza cyangwa wenda mwitoramo abagenda bakabasha no guhura n'abo bagenerwabikorwa? Kuva icyo gihe muri 2015 kugeza ejo bundi ibihe bitaraba bibi, twaragendaga twitoragamo abantu bavuye aho nababwiye, yaba abavuye ino, yaba abavuye muri Europe, yaba abavuye abari mu Rwanda, tukagenda tukigerera kuri terrain, tukabona abagenerwabikorwa, tukabahereza izo mituelle tuhibereye. Buri mwaka niko byagendaga, cyangwa se no kubaha ayo matungo magufi. Ariko murabibona neza, umwaka ushize ibihe byabaye bibi cyane, twashoboye kugenda, ariko twarazohereje. N'uyu mwaka nabwo twiteguraga kugenda, ariko ubu amayira nyine arafunze. Ariko nta na rimwe
bitubuza. Niyo n'umwaka ushize abari bari mu Rwanda barabikoze, twarabatumye baragenda, ariko buri gihe twajyaga dushaka ukuntu twishakamwo hagati muri twebwe tukagenda, ariko bitakunda. Nabwo ubu haje uburyo bworoshye, ubu ibintu byose amapeyima yose dushobora kuyakorera ku irembo, cyangwa se tukaba twasaba abari mu Rwanda bishoboka bakaba bagera kuri terrain aho Minaloc izatubwira. Navuganye nabo uyu mwaka, nanone tuzongera dusubire mu karere ka Rutsiro. Ubwo inkunga nitumara kuyegeranya twayibonye, ubwo tuzavugana noneho n'igihe tubona uko kimeze, tuzavugana n'abantu ba Rutsiro batubwire uko bifuza ko inkunga yabageraho. Dushobora kuyishyurira ku irembo, cyangwa se tugasaba abari mu Rwanda biramutse bidashoboka ko hagize abajyayo ko bayitugerezayo. Okay, murakoze cyane. Abantu mwese muri kutwumva rero, turabashimiye. Abari kutwumva bari mu Rwanda mwese, n'ibitekerezo byanyu muduha turaza kugaruka tubisoma mu kanya. Ngira ngo mwatwemera tugafata akaruhuko, tukaza kugaruka mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu. mpagaze ku rugi ndakomanga, bakanyumva ariko ntibugurure. Ndahamagara singira unyitaba, ndahamagara singira unyitaba. Ndarwana ariko nkaneshwa, ndasiganwa ariko singerayo. Ndaroba singira icyo mfata, ndaroba singira icyo mfata. Ndarira nkabura uwambuza, ndababara singira umumpuriza. Ndahinga bikaribwa n'inyoni, ndahinga bikaribwa n'inyoni. Mu bibaho byose ntacyo canandukanya nawe, mu bibaho byose ntacyo canandukanya nawe. Ndanyuzwe kuko mufite, ndamahoro, ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Mpagaze ngasenga mu butayu, mfite inyota, mfite inzara, mfite intimba, ariko ndatura kugira neza kwawe, ariko ndatura kugira neza kwawe. Isi n'ibiyuzuye byose ni byawe, sinzakena cyangwa ngo nsabirize, kuko nshyigikiwe n'umugabo w'umukire, kuko nshyigikiwe n'umugabo w'umukire. Ndagusaba ntungabirange gushima,
ndasenga ntusubiza nkuririmbire ndahinga ineza nge kugutura ndahinga ineza nge kugutura mu bibaho byose ntacyo cyanandukanya nawe mu bibaho byose ntacyo cyanandukanya nawe ndanyuzwe nuko mufite n'amahoro ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira reba hirya reba hino urukundo rurambutse reba hirya reba hino urukundo rurambutse sinzongera kwiganyira oya urukundo rurambutse sinzongera kwiganyira oya. Umva radiyo Isoko wumva itandukaniro. Anywhere, anytime, we are Isoko Radio. indirimbo nza twa turi kumva umuhanzi akaba yaravuze ati reba hirya urebe hino urukundo ruramusaze. Rero nkuko abantu mwese mwakomeje mudutega amatwi turabashimiye n'abafashe umwanya bakatwandikira mwese turabasuhuje kandi turanabashimiye cyane. Tubibutse ko hano muri studio za Radio Isoko turi mu kiganiro n'umumama rero akaba yatubwiye amavu n'amavuko ku by'igitekerezo yagize akavuga ati guhera muri 2015 igitekerezo cyangwa se ubumuntu bwanje nk'uko abantu benshi bakunda kubivuga ati tugomba gushaka akaba atuye hano muri Montreal muri studio za Radio Isoko. Rero turi kumwe nawe kandi turi kumwe n'umunyamakuru wa Radio Isoko ubarizwa hariya muri Edmonton akaba yitwa Claire Uwanyirigira nawe rero turi kumwe muri kino kiganiro twongeye tubashimira twongere rero tugushimire cyane kubwo wafashe umwanya ukitabira kandi kino kiganiro cyacu. Abantu benshi nabonye hari abantu banditse message zitandukanye bavuga bati uyu mama yarakoze rwose mu gutangiza icyo gikorwa cy'ubumuntu cyangwa se uwo mutima wa kimuntu ngayo nguko. Hano rero mfite umuntu wanyandikiye kuri Facebook ya Radio Isoko akaba yitwa Kwizera Michel Savion. Uyu nguyu akaba yaravuze ati turabashimiye mu kiganiro cyiza cyangwa se kuri topic nziza mwaganiriye. Akaba yaravuze ati muzatubarize uwo mama ati njyewe ndi umwe mu bantu bagiye gufasha abantu bavawe ku muhanda ati murabizi ko hano bitemewe gucururiza ku muhanda ati rero twafasha abamama cyane tubashyira hamwe tubagurira mu mashini akaba yarazinyohereje n'izo mashini akavuga ati nizi twabaguriye ati ku bushobozi bwacu bukeya rwose twegereye abo bamama batari bafite hepfo na ruguru turabegera tubagurira zino mashini kugira ngo bajye badoda bibesheho nabo ejo n'ejo bundi tutazumva hari umuntu wishwe n'inzara cyangwa se utakavuga ati tumerewe nabi kandi nkatwe nk'abana b'abantu twagira icyo twifashisha. Akavuga ati rero ati uyu mama mwatubarije rimba yazadukorera ubuvugizi cyangwa se rimba hari icyo natwe yazadufasha muri uno mushinga twatangiye niyo badusura gusa. Liliane icyo gitekerezo muracyumva gute cya Kwizera Michel Savion? Ni igitekerezo cyiza cyane nk'uko nababwiye nyine hari demande cyangwa se hari ibikorwa byinshi umuntu aba yumva yakora, hari ubufasha bwinshi umuntu aba yumva yatanga
Kwizera ndamushimira cyane ko yagize igitekerezo cyiza cyo gufasha abo bamama cyane ko yabahaye ahubwo ubushobozi bwo kugira ngo nabo bazakomeze bifashe bazakomeze birwaneho. Ni byiza cyane. Icyo mba mbona cyiza cyane cy'ibi biganiro nanone ni uko urumva njyewe nagize igitekerezo kijyanye wenda no muri domene yanjye yo kwivuza, yo kwifuriza abantu ubuzima bwiza, ariko ubu hari undi uriho uratwumva cyangwa uzatwumva yumva igitekerezo cya Kwizera akavuga ati njyewe vola umuhamagaro wanjye cyangwa njyewe ndumva nakomeza mu murongo wo gufasha Kwizera, we yahisemo gufasha bariya bamama. Ni byiza cyane n'ukuri. Twese buri muntu wese yakagombye kwicara avuga ati ariko jyewe mariye undi iki, atari ukuvuga gusa ngo imiryango yacu, twese dufite imiryango dufasha. Nanjye nubwo nagize initiative yo gufasha ku bintu byerekeranye na mituweli, bafite n'ibindi byinshi, bafite n'abandi benshi. Hari abandi bana nabo batewe amada bakiri bato, nanjye mfasha mu biri byo kwikorera uturimo dutoya. Ni ukuri hatagira umuntu ucika intege, kandi ndahamagarira buri muntu wese uzumva ibi biganiro, uzakurikira, yaba uriho arakurikira, kugira ngo tugire umutima tugire ishyaka ryo gufasha bene wacu basigaye hariya. Ni ukuri ntacyo twatanze, buri muntu najya yumva. Kandi ntabwo umuntu atanga kubera ko afite byinshi mu by'ukuri, oya, umuntu atanga kuko wumva ko hari icyo nawe wafasha uwundi, hari icyo nawe, hari uko wazamura uwundi, kandi uko nawe uzamuye uwundi niko nawe ejo uzakomeza ukabona. Rero Kwizera ntabwo namwizeza ko njyewe hari icyo nzamufasha necessairement, nimba ishobora nzabikora, ariko iyi platform muba mwaduhaye ndabashimira cyane. Ni platform igira ngo ntaba ari jyewe gusa, ariko n'undi wese ufite icyifuzo. Hashobora kuba hari umuntu ariho aratwumva atazi icyo akwiriye gukora mu gufasha, ubwo yabegera akababwira ati ndumva kiriya gitekerezo cya Kwizera ari cyiza, ese mwamunkonekitinga nawe, mwatwegeranya kugira ngo nshobore kugira icyo mfasha muri uriya muhamagaro wa Kwizera. Ni ukuri ni byiza cyane, kandi nankuraja n'abandi kugira ngo twese hamwe, surtout aba diaspora, dufatanye kugira ngo tube twazamura ibikorwa byiza nk'ibyo ngibyo bene wacu baba bariho barakora kuri terrain. Murakoze. Urakoze cyane. Hanyuma ikibazo cya Kwizera gitumye hari ikindi kintu ntekerezaho ngira ngo tuganireho tukigufite hano muri studio za Radio Isoko. Birashoboka ko wenda uyu munsi abantu bashobora kwikusanya cyangwa kwishakamo inkunga ikaboneka, ariko yagera ku bagenerwabikorwa wenda hakagira abasaguka, kuko igihugu cyose ni umuntu ntiyahita abona uko abafasha. Hanyuma noneho nkamwe mwatangije iyi initiative, nta gahunda mwumva muteganya wenda yo kuba mwashakamo n'abaterankunga hano wenda nko mu nzego z'ubuyobozi bwa Canada, mushingiye ku byo mukora n'ibyo muteganya gukora, wenda mukaba mwashaka nk'abaterankunga? Yego Claire, murakoze. Nk'uko nababwiye ko objectif ari y'uyu mwaka ari ukwagura iki gikorwa tukagicentraliza. Mu by'ukuri ni ukugira ngo tube twakora ikintu kimeze nka fondation, cyangwa se tube twakora ikintu, une organisation izwi, iri enregistré hano. Urabona, kugira ngo ino ube wabona umuterankunga bigomba kuba ari ibintu byanditse, ari organisme iri enregistré, izwi, kugira ngo ube umuntu wino abe, murabizi ukuntu ino bigenda, umuntu agufasha ari kugira ngo nawe bizagera aho bigaragara muri trace z'amataxe ye ko ari icyo yakoze. Rero biri muri gahunda uyu mwaka. Hari abantu bagize umutwaro ukomeye cyane bifatanyije natwe, ndabashimira cyane. Bavuze bati Lili, umaze imyaka
iki gikorwa ugikora wenyine mu buryo bwawe, ariko noneho turagira ngo dushire hamwe tucyagure, tube twakora une organisation ibe enregistrée, noneho kuko uyu mwaka nabwiraga abantu ndifuza yuko noneho twashobora kwishurira abantu 5,000 bya mituweli, bakambwira bati 5,000 biroroshye cyane, reka tubigire binini, noneho tuzabona abaterankunga binaha ngaha ku buryo twakwishyurira ahubwo n'akarere kose tukaba twashobora gukavaringa akarere. Rero niyo objectif, biri muri objectif rwose y'uyu mwaka 2021, yuko iyi initiative yarenga kuba initiative iri ku rwego rutoya, ariko ikaba une organisation iri enregistrée ku buryo twazabikora tukaba twabona abaterankunga bakomeye bafite n'ubushobozi bukomeye bo muri ibi bihugu by'inaha ngaha. Nanone ikindi kibazo nakubaza, uyu mwaka cyangwa se n'umwaka ushize wa 2019 urangira ndetse kugeza muri 2020 mu ntangiriro zayo, ni umwaka waranzwe n'ibigeragezo byinshi cyane nk'uko abantu benshi babizi, birimo COVID-19. Ese kino gikorwa uyu mwaka nta challenge mwahuye nazo, cyangwa se ntihabuze gatoya wenda n'abo mubwira mutakira nabo bakabaha izindi ngorane zabo? Uyu mwaka nta mwihariko mwahuye nabyo muri kino gikorwa cyanyu? Yego, umwaka wa 2020 donc 2020 wabaye umwaka ukomeye cyane, wabaye umwaka twavuga ko abantu benshi bari mu bwigunge, bari mu kwiheba cyane, abantu benshi bamaze igihe kinini badakora, abantu benshi ahubwo n'abari bafite imirimo bo hari imbogamizi nyinshi pe, habaye imbogamizi nyinshi, habaye ibibazo byinshi, wabaye muri rusange ku isi yose. Umwaka wa 2020 wabaye umwaka ukomeye, ariko mu bushobozi buke twakoze ibishoboka, ntitwarekeye aho, ariko nibyo koko twagize imbogamizi nyinshi. Gusa natangajwe nanone no kubona ko umwaka wa 2020 urangiye habaye abantu benshi nanone bongera kuba ari bo baza bansanga bavuga bati riri noneho reka tutangire hakiri kare, umwaka utangire tubwira abantu iki gikorwa, ntituzatererane bene wacu hariya, tugire icyo dukora hakiri kare. Numva nabyo binteye ishyaka ryo kuvuga ati reka dukomeze iki gikorwa, kigiye kuba kinini kabisa, kuko ubona ko umuntu wese ashaka kugishiramo input ye. Murakoze cyane Liliane ku kiganiro muduhaye, ku busobanuro muduhaye. Ndagira ngo noneho mu gihe tukigufite, niba hari message, niba hari ikindi kintu wumvaga tutakozeho cyangwa tutavuzeho, niba wumva hari message wabwira abaduteze amatwi, umwanya nuwa. Yego, murakoze cyane. Nagira ngo mbashimire cyane, mbashimire kuba mwaradutumiye kuri Radio Isoko, mbashimire iyi opportunité cyangwa se iyi chance muduhaye kugira ngo turushirizeho kumenyekanisha iyi initiative. Yego nibyo izaguka, turabibona ko ari igikorwa kizaba kinini, ariko ndagira ngo nsigire challenge buri munyarwanda wese utuye muri diaspora. Ndabizi ko n'ubundi dusanzwe dufite ibikorwa bitandukanye dukorera igihugu, ariko ndabashishikariza gukomeza kugira umutima wo gukunda igihugu cyacu, gukomeza kugira umutima wo gukunda abanyarwanda batuye mu Rwanda. Challenge nabasigira niyo kubwira buri muntu wese uri hanze, ese wowe ufashije iki mwene wanyu wasigaye hariya? Ese wowe ukontribuye iki kugira ngo
abari mu Rwanda bakomeze bagire ubuzima bwiza, bakomeze bagire imibereho myiza. Ni devoir yacu, ni ugushira hamwe kwacu, ni twebwe ubwacu tuzahindura imibereho myiza, tuzakora ibikorwa bituza neza abacu, ni twebwe ubwacu mbese dukomeza kwandika amateka meza y'igihugu cyacu, kubaho neza, kugira ubuzima bwiza. Ndabaza buri muntu wese, ndasigira ikibazo buri muntu wese, wowe munyarwanda uri hano hanze urabikoraho iki? Buri muntu wese rero afite icyo akontribuwa, buri muntu wese afite icyo akora, dukomeze dushire hamwe kugira ngo umusanzu wacu natwe ugaragare. Ntitube abo guhora gusa tubaza ngo u Rwanda rutumariye iki, ese wowe wibaza uti jyewe mariye iki u Rwanda? Ni muri message yanjye ndangiza nicyo nababwira. Hanyuma nashishikariza buri muntu wese uko wumva ubishoboye, inkunga ushobora gutera, ni ukuri utwegere, nta kiba gito. Mu gifaransa bavuga neza ngo tout fait le nombre. Niyo wakwibwira uti njyewe ntacyo nshoboye, ariko ni ukuri twese turashoboye. Wakwishyurira mituweli umuntu umwe, wakwishyurira mituweli abantu babiri. Tekereza, njya mbwira abantu nkabwira abantu, ariko ubu haje uburyo bwa WhatsApp. Njya ndeba abantu bareba stati za WhatsApp yanjye, nkavuga nti umuntu wiha pene yo kureba stati ya WhatsApp yanjye wese agiye yishyurira mituweli umuntu umwe amadolari 4, umwaka wazashira twishyurira akarere kose. Ni ukuvuga rero ngo birashoboka, tubishiremwo ubushake, tubishiremwo volonté. Nubwo twaba dufite izindi nshingano nyinshi, ariko buri muntu wese ararane devoir uyu munsi yo kuvuga ngo ese jyewe nkora iki, ese jyewe nkontribue iki kugira ngo nzamure imibereho myiza y'abanyarwanda bene wacu. Murakoze. Murakoze cyane. Wenda igitekerezo cyangwa se ibyo musorejeho ni byiza cyane, ariko hari akantu gatoya. Ubushize nigeze kubabona mwagiye guhura n'abo bantu mwari muri guha ubwo bwisungane mu kwivuza, aribyo bita mituweli de sante. Wenda hari ukuntu umuntu abona ikintu kikamujya ku mutima kikamutusha. Niki kintu cyagiye ku mutima wawe kikavuga kiti uyu mwaka none ngiye gukoresha ingufu zidasanzwe? Ubwo muraza no kubifatanya. Mwari mutanze ubutumwa, ariko ntimwigeze mutanga nuko abantu bakwifatanya namwe. Ese mukoresha email, ese ni nimero, ni ubwo ibyo byose murabihuzamo tunasoza burundu? Ngira ngo uyu mwaka njyewe nkora kwa muganga. Kuva mu kwezi kwa gatatu 2020 twagiye tubona impinduka, twagiye tubona ukuntu twabuze abantu. N'uyu munsi tugenda tubibona. Ikintu cyanteye ishyaka cyane kurenzaho uyu mwaka, mu byo iriya mituweli de sante kuyivurizaho, ni icyo nakwita mu gifaransa ni les soins de base bavura, donc les services za soins de base batanga. Mbonye guverinoma ivuze yuko umuntu wese ufite mituweli de sante aho azajya aba ari hose ashobora kwipimisha covid, bakaba bashobora kumuvura aho yaba ari hose. Kuri jyewe murabyibuka ko bigitangira bavugaga ko kujya kwipimisha covid byasabaga amafaranga 10,000 by'amanyarwanda. Ni amafaranga menshi ku munyarwanda ufite deje ikibazo cyo kugira ngo abone 3,000 bya mituweli de sante. Rero kuba ufite mituweli de sante ukaba aho ugeze hose ushobora kuba
wakwipimisha ugahita ubona n'ubutabazi byihutirwa. Naravuze nti ntabwo bishoboka, noneho tugomba kurwana ishyaka rikomeye umuntu wese akagira mutuelle de santé. Numvise ari nka sinzi ukuntu nabibwira, njya numva mbura nuko mbisobanura. Numvise ari ukuvuga ngo noneho buri muntu wese agomba kugira amahirwe yo kubona iyi mutuelle de santé. Mu by'ukuri icyo ni cyo kintu cyanyongereye imbaraga cyane uyu mwaka. Ndavuga nti dukora ibishoboka byose, twishyurira abantu benshi bashoboka mituelle, hatazagira uba afite symptômes za covid ngo abe yavuga ati nta bushobozi mfite mba ngiye kwipimisha. Wenda bigeraho bananirwa kumuvura cyangwa habura ubundi bushobozi, ariko nibura yabonye ubutabazi bw'ibanze. Icyo ni cyo kintu nababwira cyampaye motivation irenze, cyanteye ishyaka rirenze. Hanyuma ibyerekeranye n'uko abantu badukontakta, hari email lilyfleur2017@gmail.com. muri uyu mwanya iyo niyo email turiho turakoresha. Lilyfleur donc ni sinzi ukuntu nabyepera mu kinyarwanda, murambabarira, ariko mu gifaransa ni LILY fleur FLEUR bifatanye lilyfleur2017 kuri gmail@gmail.com. hanyuma telefone 14 570 0977. ubwo ndumva izo ari zo contact. Ego ubu nabwo mwakoresha iyo numero. Ndumva izo ari zo contact zihutirwa natanga. ubwo ndumva nzi ko nsubije neza ikibazo cyanyu murenzi. kirasubije Claire, imba wenda nta kindi kibazo wari ufitiye umutumirwa wacu, ngira ngo twashimira abaduteze amatwi. Yego, tubashimire cyane abari baduteze amatwi, dushimira aho baherereye, aho ariho hose, bakaba bakunda Radio Isoko kandi bagafata umwanya wabo bakadutega amatwi. Bose muri rusange turabashimiye, kandi twongere by'umwihariko dushimire umutumirwa wacu witabiriye ikiganiro uyu munsi akaduha umwanya we. Turagushimiye cyane Liliane. Mwakoze cyane kuntumira. Namwe kandi nukuri nizera ko abantu benshi bazakomeza kumva Radio Isoko. Ndumva ari uburyo bwiza bukomeza kuduconnectinga nanone aho abantu tugiye dutuye mu mpande zitandukanye. Murakoze cyane. Murakoze na. Murakoze kandi mukomeze kwirinda. Mwatubwiye ko mukora kwa muganga, mukomeze kwirinda namwe kino cyorezo cyugarije isi yose. Yego, murakoze. Claire, nawe ubwo ndizera kuri buze kuza, inkunga yawe rwose nayo irategerejwe. Nizere ko nawe utabuze gutanga inyuma. cyane. Okay, barakoze rero abantu mwese mwateze amatwi muri studio za Radio Isoko. Yari ngewe Murenzi, ndetse twari turi kumwe n'umutumirwa wacu Liliane Iradukunda, ndetse na Claire Uwanyirigira, umunyamakuru wa Radio Isoko ubarizwa muri Edmonton. Rero mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibane namwe mu byo mukora byose. nubwo kenshi ducumura tukubabaza bikabije, utinda kurakara ntabwo uhita utwitura uduhane uduce. Ni wowe mubyeyi w'ukuri utananirwa bengwa ajugunye, udukuruza ineza yawe ukatwiyegerezanya urukundo rwiteka, urukundo nkunda Jehova Shalom,
ntacyo narugereranya Jehova Rafa rusumba ukwezi n'izuba Jehova Elohim rusumbya uburemere byose Jehova Shama urukundo unkunda Jehova Shalom ntacyo narugereranya Jehova Rafa rusumba ukwezi n'izuba Jehova Elohim rusumbya uburemere byose Jehova Shama iyo sinzirijwe na Satani angurwa n'ijwi ryawe ukomaga iyo Satani abosye umutima uca uwo mugozi kungirira neza ntibijya bikurambira sinzaramirwa nanjye kubivuga Jehova Rafa Jehova Rafa sinzaramirwa nanjye kubivuga Jehova Rafa Jehova Rafa urukundo unkunda Jehova Shalom ntacyo narugereranya Jehova Rafa rusumba ukwezi n'izuba Jehova Elohim rusumbya uburemere byose Jehova Shama urukundo unkunda Jehova Shalom ntacyo narugereranya Jehova Rafa rusumba ukwezi n'izuba Jehova Elohim rusumbya uburemere byose Jehova Shama urukundo unkunda Jehova Shalom ntacyo narugereranya Jehova Rafa rusumba ukwezi n'izuba Jehova Elohim rusumbya uburemere byose Jehova Shama